ubwami bwose ntago butanga makuru yose. Urakoze cyane tukiraho rero ibintu by'abanyamakuru n'abanyamadini, abanyamakuru mwebwe mubona muhagaze mute inkuzanye mutara ku banyamadini byo bimeze bite n'iryo hangana. Ibiduhanganishije nibyo ngibyo nuko turubishyire ku gasongero k'inzu kandi we yabikoreye mu kinyegero k'inzu. Abanyamakuru mu Rwanda kenshi barapapira iyi media bimeze nkaho duhanganye, bimeze nko kwango nge ndi gukora umurimo ariko media yo imeze nkishaka kunsiga icyasha cyase kunsiga izina ribi uko ishoboye kose kugira ngo yo icuruze, bimeze nkaho yungukira mu kujya hasi kw'idini. Aba pasteri akenshi bazo muhura nabyo ubwo navuga ngo bakora imirimo ikomeye, ushobora kumushaka ukwezi kose yarabuze n'iminota 10 aguha, baba bafite gahunda na gahunda igeretse ku yindi gahunda kuko byanga bikunda umuntu uyoboye itoro geze ku 100,200 ashatse kuboneka ku muntu wese umushaka nta mwanya afite abanyamakuru ashatse kuboneka. Dukomeje kubaha ikaze mwebwe mwese mukomeje kubana natwe ku Impuhwe TV. Impuhwe ni yanyu ni yacu twese. Ngindi Clement bajye mahe dusanzwe tumenyeranye turaziranye turanakundana kandi nama mamaze kuduba tugenda tuzigeraho mu buryo bumwe kubundi. Tunashimire cyane ko mukomeje gukora subscribe imibare muri ifiti aho ngaho murabibona ko mugenda mubikora kugira ngo ikiganiro cy'icyacu kigisohoka kibashe kukugeraho. Ikindi tubashimire kuri commentaire nziza muduha ni nziza uko bitekereza abari byiza. Icyo tusaba nuko mugabe utangaza makuru ndetse no muco gutukana nibyo biba ariko ibitekerezo byawe ibyo utemera kuri runaka byo utemera kuri runaka urabivuga ariko ubundi ugatanga ibitekerezo byawe kibintu gutukana cyangwa gusebanya uko bihanwa n'umugabo utangaza amakuru ariko ntago ari byiza mfatamo no mu buryo ubwo muco. Tubashimire ko mukomeje kubana natwe turabakunda turabasuhuje aho muri hose. Uyu mwanya tujye mu kiganiro kidasanzwe, ikiganiro kiremereye abantu bakunda kwibaza byinshi cyane ku bijyanye n'impaka, impaka kutemerana hagati y'abanyamakuru n'abantu b'amadini, abayobozi b'amadini, abayoboke b'amadini bo nabere rwose aho uyoboka hose idini usengeramo urumwere uri umuntu mwiza kuko warayobotse ariko abayobozi b'amadini bo bafite system bakoreramo ibaba bashaka ko mwebwe muyoborwa cyangwa muri abayoboke mutagomba kumenya hakaba ari abanyesha makuru bagomba kumenyekanisha ibyiza by'abanyamadini ndetse n'amakosa amwe namwe cyangwa ibibi by'abayobozi b'amadini n'amatorero cyane cyane tuvuge ngo aya gikristo ariko yose muri rusange bahuriza ngo ku mana rurema imana nyagasani yacu yaturemye kubemera iremwa parce que n'abemera evolution de l'homme uburyo umuntu yagiye agenda baho n'uburyo aho yavumbutse. Uyu mwanya rero turi kumwe n'abahanga cyane twabatumiriye mu bumoso bwanjye bugobora b'uburyo bwawe dukurikije uko bimeze turi kumwe na apostol afite masters mu bintu by'iyobokamana ndetse n'umumenyi rusange yanditse ibitabo birenga 30 araza kubibwirira akaba ari umuntu udasanzwe mumaze kumenya subwa mbere dukora ikiganiro njyewe subwa mbere sinu bwa kabiri ubuye kwa nk'inshuro ya gatatu niba atari ya kane ariko agataho ngaho akaba ari umuexpert cyane mu bijyanye n'iyobokamana n'amadini arahagararira abayobozi cyangwa se inzego z'abanyamadini n'amatorero tuvuga ya gikristo. Iburyo bwanjye buraza ku bumoso bwawe turi kumwe n'umuexpert mu itangaza makuru n'umunyamakuru uzwi ufite ibigwi n'umuntu bese uvugisha inani na rimwe mugiye kumwumva mu kanya ntabwo ari wa wundi wapfukiranya akora inkuru z'ubuvugizi we araza akakubaza uko wakugira kose nta nubwo birindira ngo ajye kubanza kuguhamagarira umuvunyi iyo udashaka kumuha inkuru ahubwo ubwo araza ubyemera n'utabyemera arakora inkuru n'ubyemera arakora inkuru nuko bimeze twebwe abanyamakuru kutwima amakuru yawe ukuyatwima ni inkuru duhaye
arahanga bagiye gutangira batwibwira rero nge nabibwiye mukomeze mugubwe neza cyane ndahera rero umuso bwanje ari nabwo buryo bwawe nyuma nkurikizeho iburyo bwanje ari nabwo umuso bwawe muraho neza muraho murakomeye amazina yange na Potre Mutabazi nkuko yavuze ndu mwanditsi kandi muri media ngirizi narinduta sinzi impamvu sinzi nange wabikoze ubwo ni imana yabishatse iryo buri wese agira umujyo we cyangwa se umuvuno we abantu benshi bavuga yuko ndiko ndu umuntu wenda se uvuga cyase simvugweho bimwe ariko nuko nkunda gushishoza nkunda gusesengura nkunda kubanza kureba nimba ikintu akemeranya nacyo mbere yuko kivuga kuruta kuvuga ngo kivugwa na benshi rero bavuga ko ndi controversial ariko wenda icyo nkemeye navuga ngo bazaje banitegereza mot compromise maybe I'm controversial but not compromised rero no mutabazi iki kintu uvuze mu kicyongereza urakivuga mu kinyarwanda turagerageza kugicura kobera ko nange sinakibona ariko no umuntu utavugwa ho rumwe ariko utavangiwe cyangwa se uvuga ibyo yemeranya nabyo reka mvuge iryo ngiryo ushobora kwenda utavugwa ho rumwe ibyo uvuga bitavugwa ho rumwe ariko utari umuntu uva ha mujyana utari nyamugirya nino voilà ndu umuntu utavuga ho rumwe ariko sindi nyamugijya nino imyizere yange ubwo nyine iyo nafashe sindekura rero nese ukiraje uvuga ko zano butagondwa mu nta muntu guhindagura uko ayibo icyo nemera nuko mba nemera kare ukuri kandi ubwo mpagarara kuri uko kuri ibindi bikaza nyuma ukaba ufite ubumenyi mu biki rero nk'umwe expert cyangwa se nk'umu apotre ariko ufite nubundi bumenyi ikintu cy'ambere navuga ngo ngiye kuvuga ibyo nemera mu mwuzuro wabyo ni nkaho nabona amatorero hafi yose y'u Rwanda agiye ku Rwanda rwawe nkajya ku Rwanda kuko ngengira imyizere bita kingdom imyizere bita kingdom rero twe nge nemera ko Imana itagira idini Imana igira igihugu not a religion but a nation ibyo rero bita bituma ngira imibonere cyase ngira kubona ibintu mu mujyo runaka abandi bashobora kutabona batyo hamwe n'ikiganiro turi buganira agenda ubyumva umunsi umwe ibyumba kuri ADPR batumije imodoka ya polisi ngize gutwara umuntu wahanuye ibintu bitafite umujyo muzima ngo yateje umutekano muke n'ibindi n'ibindi ashaka ko yarafashe microphone ngahanure bayimwaka agashaka wenda kutayirekura kwa kundi umuntu ari mu mwuka avuga ati ati data yavuze se ni gute wambuza guhanura ariko icyo gihe njyanyemo iyo mibonere yange iyo concept y'ubwami yavuze ntago ubwami buvogerwa bene ako kageni rimwe na rimwe itorero nirigira kumva ko umwami waryo ayoboye igihugu bazitwara nk'abadiplomate bazamenya ibintu bimwe ko bagomba kubikora batajya bakora nibindi nkuko tugiye kuvuga kuri media buri gihugu kigira uburyo gikontrola media kandi presidency ifite umuntu ushinzwe media muri ubwo bwami cyase muri ubwo buyobozi ibyo rero tubagenda tubiganiraho muri iyo mitekerereze iranadufasha kumva ibintu no gusosengura ibindi no kubona intege nke itorero rigira ku bijyanye na media urakoze uyu mu apotre mubona ntabwo we aravuga cyane n'umuntu umuntu ndusha kuvuga mbese darumiwe ndusha kuvuga nange ndavuga cyane ufite ubumenyi mu iri teoloji mu biki nakoze teoloji muri lisansi y'icyitwa teoloji yo kubwiriza cyangwa se cyo bita biblical theology muri Moore College of Theology twigiye mu Rwanda muri campus yo mu Rwanda ndangije muri masters nkora yitwa Masters of Divinity iyo abateologien bahatari bafoye babandi abo twita ba scholars baravuga ngo ntabwo twize teoloji bayita teoloji yo gatuti donc ni teoloji nk'ubu nge nshobora gusoma bibiliya kigiriki ntasomye icyongereza cyangwa ikinyarwanda nkasoma mu kigiriki direct nkajya kwigisha bayita rero yo kugatuti kuko aba bari abateoloji bandi bano biga amateori atandukanye yo muri za teoloji bo babarize ibindi birenzeho ariko natwe kubijyanye n'ibyo ku ruhimbi cyase ivuga butumwa ugasanga natwe turabize rero nize a Masters of Divinity kandi naranayikunze cyane cyase ndayikunda nubwo n'izindi nazo ari nziza kwa teoloji za leadership nka muzee wanjye yize leadership y'amatorero muri teoloji uretse ko bambwiye kwa pasiteri abatera uw'inyuma aravuga ati wapi ariko nyine ziratandukanye teoloji ngiye presentation ya Potre Mutabazi ntabwo asanzwe aravuga rwose azi kuvuga cyane ntabwo yoroshye turi kumwe n'umunyamakuru umunyamakuru turi kumwe nawe namubabwiye ariko agiye kutwibwira amazina ye nyuma tujye mu kiganiro nyirizina
muraho neza tubahaye ikaze mu Impuhwe TV. Murakoze cyane. Ntabwo ndi buvuge byinshi nyine, mutabaza afite byinshi kuko ari apotre, nge ntabwo ndi apotre, ntabirenze itangazamakuru. Akaba ari byo ngiye nyine kuvugaho nkurikije insanganyamatsiko mwaduhaye, nkaba nagusaba ahubwo kudatinda tukajya kuri iyo topic. Murakoze. Nitwa Rudasumbwa Innocent, ndi umunyamakuru nk'uko wabivuze. Maze mu gihe kinini uwo mugabo nawe twabanye igihe kinini, ndumva ngiye kuganira n'umuntu tuziranye cyane. Bo ibizokote zose rero sinzi niba arizo turibuze turi buganire kuri masters z'uyu mugabo, kuko ntacyo ndi bugufasheho. Ariko niba tugiye kuganira ku bijyanye n'itangazamakuru, mbese n'ubu buyobozi bw'amadini, ndazigira icyo mvuga. Nuko ipaho ngaho rero ntacyo ndi bukumarire. Oya, turakivuga kubera ko tugiye kuvuga ku bijyanye n'abanyamakuru n'abayobozi b'amadini n'amaturage Kristo mu Rwanda, bahora bahanganye, bagapfa ibintu bitandukanye. Ntiyo kuvuga biterwa n'iki, ese byakemuka gute? Ubu nuvuga ngo n'abayobozi b'amadini badashaka gutarwaho inkuru, abanyamakuru nabo ati natwe turabataraho amakuru, aba baraza kureba kuki badashaka gutarwaho amakuru. Kugira ngo mushaka gukomeza gutara amakuru ku banyamadini, kuko abanyamadini bafite population nini nini cyane. Navuga ngo mu Rwanda abantu bayoboka amadini wajya gufata nka 99.9%, nutajyayo afite habarizwa, afite aho yabatirijwe, afite n'idini rya mushingura igihe cyose yaba yitabye. Biri yavuga ngo umuntu yitabye Imana, uretse kuko itabye Imana nge ntajya mbyemera. Inanje mfite ibyo ntemera, urabizi. D'accord, turabakire rero tubahaye ikaze mwese. Turi kumwe na Apostle agiye kujya ku ruhande kuki abanyamadini ndashaka gutarwaho inkuru, ese kuki bahora bahanganye n'abanyamakuru n'ibirego byinshi muri Rwanda Media Commission, aho turibuze kumva icyo RMC ibivugaho, urujya n'uruza rw'ibirego. Turi kumwe n'umunyamakuru araza kutubwira ese kuki abanyamakuru kuki bakunda gukubita hasi, cyangwa se bikagaragara ko bahora baregwa, bigaragara ko binjirira cyane abantu b'abayobozi b'amadini. Ni urwo rwego tugiye gukoreramo. Tukiraho ngo rero intambara ni nyinshi, mugiye gutegereza se ngiye kubanza kuwuhe, murabyumva namwe ugiye kubanzwaho uwari we, iki tugiye kubanzwaho ni iki? Turabanza ku madini byanze bikunze, kuko nabo bafite abaturage, bafite abaturage benshi. Apostle Mutabazi, intambara ni nyinshi hagati y'abanyamakuru n'abanyamadini. Kuri wowe ubimaze mu gihe wize n'ibintu bya theology ngo bya divinity, uramba barire ibyo ni byawe, ngiye mfite ibyo ni igihe byacu. Agataho ngaho abanyamadini kuki badashaka ko abanyamakuru bataraha makuru? Ese abanyamadini bameze bate? Ese abanyamadini bayoboye bate? Ese public bafite bayivana hehe? Reka ngo umwanya w'ijambo ubanze utubwire abanyamadini muri rusange. Umwanya w'ijambo ni wanyu Apostle. Ikintu cya mbere ndabanza ndebe iri torero nk'igihugu, igihugu cy'Imana kibowe n'Imana, gifitemo inzego zitandukanye, abo twita citizens, abo kuri, uretse ko bamwe batanazi ko ari abaturage b'ijuru. Kirimo inzego eshatu ngiye kuvuga, harimo urwego nita igisivile mu banyetorero, hakabamo inzego nita igisirikare n'abayobozi leaders. Abantu benshi ntibabona kuri uru rwego, niyo mpamvu ujya kumva nyirakamana arasenze ngo ndahamagara marayika. Wowe nde urahamagara marayika mu buhe buryo? Mu Rwanda sindabona nyirakamana cyangwa se masaka wo muri mbyo ahamagara kuri leta majoro, nubwo icyo gihugu gisorera, ariko hari protocol. Ibi minshatse kubigaragaza yuko abantu bagomba kumva ukuntu ubwami bw'Imana bwubatse. Ngiyo ndeba umuntu nge simureba mu ishusho y'idini asengeramo, ntabwo mu buyobozi bwabyo bwarekura amabanga yose arimo. Ariko bitavuze ngo nuko ari ibindi bintu babikorera, ahubwo ni ukugira ngo bakomeze kugira imikorere iyo mizima. Rero impamvu mbona amatorero ahangana cyangwa se amera nk'aho ari umukeba wa media irigaragaza, ndetse nanavuga ngo ahubwo binashobotse nk'itoro rifite uburyo n'imbaraga n'imikorere ihamye ryanashyiraho, nimba nabyo turwego rushinzwe gukumira itangazamakuru, buriya nk'igisirikare kigira itangazamakuru rya gisirikare. Bivuze ngo uyu muntu najya gutangaza amakuru y'ibyo ku rugamba, kuko nawe ari umusirikare, biramworohera
kumenya uburyo amakuru yarekura n'uburyo yatanga. Shatse kuvuga ko mudatanga amakuru, abanyamadini batanga amakuru kuko batari kubazwa n'abari professional mu by'amadini. Case study yange reke ibe iyo kuri murandasi. Nimba umuntu ari gushaka views kandi wenda zikazayihemberwa. Rero nkavuga ngo uyu muntu ukeneye audience. Attention audience, araza kureba ibyo iri audience ikunze ishaka. Tugeta tubona ko rero iyi media bimeze nkaho duhanganye, bimeze nkaho kuvuga ngo nge ndi gukora umurimo ariko media yo imeze nkishaka kunsiga icyasha cyase kunsiga izina ribi uko ishoboye kose kugira ngo yo icuruze mu ruhande rwabo. Nibwo buryo wenda ari bubona ari bubonemo audience, bimeze nkaho yungukira mu kujya hasi ku idini. Sti wakunze rero ngayo nguko arabivuze. Aha. Kuki mwebwe muvugwaho ibi bintu bijyanye n'uko bigaragara ko mwamuhanganye n'amadini nkuko ashoje, urabona ko twamaye mwanya munini ibintu by'abanyamakuru n'abanyamadini, abanyamakuru mwebwe mubona muhagaze mute inkuzanye mutara ku banyamadini byo bimeze bite n'iryo hangana. Duhereye kuri we. Ndamutse nshaka inkuru nkamuhamagara. Donc numvise kuko ntidukora makuru. Turayatara twe tumeze nk'inzuki uranyumva, ntabwo dukora makuru twebwe turayatara. None rero kandi abanyamakuru nibo do no kuvuga abanyamakuru bundi bakagombye kuba bari yatugiye kuyashakaho, nibo bayabitse, nibo beneyo, nibo bakagombye kwitwa abanyamakuru. Twe rero twe turabatangaza makuru, urumva, twe turabatangaza makuru kuko dutangaza n'ubundi byavuye mu bantu. Donc mpaguruka ngiye gushaka amakuru. Numvise ibi nibi kuri mutabazi n'urugero apotre. Noneho akantu yashorejeho ntakitiranye n'itangazamakuru kuko urabona abantu benshi nuko ubu ngubu ndafite umwanya ngo nkwereke ifoto. Abakecuru afashe agatelefone ke, urumva, haba mu rusengero, urumva, haba hehe, nuko ubanga umunyamakuru ashobora kuba atagiye gutara iriya nkuru. Ahubwo sinzi ukuntu ndi bubyite, ahubwo abantu benshi bafite smartphone agira ufite uburyo bumugeza ku makuru. Yes. Yes, afite uburyo bumugeza ku makuru. Noneho yarangiza babandi bo kuri YouTube nkuko iki ngiki nacyo kizacaho. Noneho ntufata ikiganiro cyose ukabufashe kari ya kantu. Urumva? Ugafata kari ya kantu. Noneho impamvu ndi buze kugarukaho, reka mpere nko kubigishwa ba Yesu. Mboni ntumwa abanyamakuru bameze nk'intumwa za Yesu zazindi 12 mbese zari zihanganye n'abanyamadini n'ubundi ba Ana na ba Kayafa bandi bari baremereye ba representant legal. Urumva? Noneho bo hari ibintu biba bihishwe nk'uko yatangiye abivuga. Urumva? Kandi bari yabo babwiye kuvuga ngo ibyo bavugiye munsi y'inzu, munsi y'uburiri, urumva, mwe muzabivugira ku gasongero k'inzu. Noneho agasongero k'inzu k'abanyamakuru ni radio, ni televiziyo, ni y'imikoro, urumva. Yes, aha ni ku gasongero k'inzu. Kandi byarimo bishobora kuba atari byiza, ntashaka kubyo gasongero. Yes, kuko ni ukuvuga uzarebe n'umumotari yacanye, urumva. Donc iyari gutwara buryo abantu bagenda nijoro kenshi bahura na byinshi, ushobora gusanga hari abantu bagundiranye umukobwa n'umuhungu bafatanye ngwatira, abo bantu ntibakeneye umucyo na gatoya, urumva. Ubwo umumotari rero na niyongeza agashyiramo urumuri rwinshi, urwo rumuri nubwo umucyo ari mwiza ariko rurababangamiye kuko bari mu mwijima, bari gukora n'ibihwanye n'umwijima. Noneho niba rero umunyamakuru aje yumvise inkuru kuri apotre akaba afite ibintu runaka adashaka gutangaza, apotre bishop revera pasteur, abo bose nyine ba representant legal, abo bahagarariye aya madini, ni ukuvuga ngo niba ngiye gutara iyi nkuru badashaka ko bitangazwa, already hari umwe muri bo wamaze kubima, urumva, kuko uburyo ntaramwe inkuru buratandukanye kuko nshobora kuba nkora inkuru zihije, urumva, inkuru zihije rwose bisaba kuyigeraho pole pole, donc investigation stories, urumva. Iyo nkuru rero nshobora kuba mfite ikitso muri ya nama, birashoboka. Noneho nibyavugiwemo nkaba nshobora ndibuze guhita mbibaza
representant legal icyo gihe araza kwikanga wenda n'urugero ubwo namuhwanije na wa musore n'inkumi bagundiranye bari ku nzira noneho umumotari akaba murikira abo bantu ntibakeneye umucyo mu mwijima ariko ari nabo bari banakeneye urumva ari nabo bari bakeneye none uyu mucyo uje kwenda iki urumva ugiye kudushyira kugasongera ugiye kudushyira kugasongera ni ibyo bintu wabikuye mbo kuko twagiye duhura nabyo cyane mu buryo buhagije mbo hagiye uhaba no muri RMS kuko abanyamadini n'abanyabubasha mbese navuga ngo bategeke ingabo mpere no muri bibiliya hari uwavuze ko Yesu yazutse barangije baramukopera yes cooperation ruva kumuha kantu ngo acicike ruva noneho baranamuyobye rwose ubwo ndi guhera no muri bibiliya kuko ndi hamwe na pasteur ariko nukuvuga niba tugiye gufata ibintu tukabijyana ku gasongero k'inzu urumva ntabwo biri ari buze kubyishimira kandi sindi buze kureka yankuru urumva kuko ni umwuga wanjye muri uyu mwuga wanjye rero mfite ndawukora neza mbese mu buryo bungoye cyangwa se mu buryo buri buze kunyorohera ariko yankuru ngiyewe nze kuyigeraho ntabwo rero biri ikibazo kiri hagati y'uwo nshaka inkuru n'ikibazo cy'umuntu umuhamagaye uyishaka biraza kugongana kuko ntakeneye ku icyo kintu kijya ahagaragara wabyumvise ngiki kintu nyamukuru gihanganisha pasitoro cyangwa se undi muyobozi wese ibiduhanganishije nibyo ngibyo nuko turi bishyire ku gasongero k'inzu kandi we yabikoreye mu kinyegero k'inzu shati bakunze budukurikiye nibyo na Paul tramaze kuvuga ati harama banga atagomba kuvugwa umunyamakuru ati ntibashaka ko tuyashyira ku gasongero cyane cyane ko hari ibidashaka kuvugwa kuko yari byiza bakabaye bivugwa hanyuma kuki mudashaka ko bigaragara kugira ngo bigire n'umurongo wo kosorwa n'itangazamakuru ikintu cya mbere itorero ntago rihe itorero cyangwa amadini ntago ahisha abanyamakuru nkuko yakabahisha quant à moi ku bwanjye ahubwo yakabaye abahisha byiza kandi byuzuye mu yandi magambo ubwami bwose budakontrola information media ifite burasenyuka amafata tukiraho media kuki noneho ugaragaza ko ntakizera abanyamadini bakaba yigirira ku buryo mwumva ko batatangaza ibyo mukora icyo ndagisubiza nitonze kandi nemye keretse media irimo abantu bafite imyizerere yawe ko amanyamadini menya ko arimo imyizerere koza cyane mbo niba ahangaha ndabaza Apotre Mutabazi niba wenda urugero imfashanyo yaje kandi abuyobora barakenye so tukamenya ko ya mafaranga witiriye abayoboke wayaguze mu Range Rover yego urumva avuga fe witinze zigezweho ntacyo reka mvuge nayo ntiyoroshye niyo mvuze nayo ntiyoroshye izo zose za Range Rover nantuza niyo Vewity n'izindi ziri high class urabona Mutabazi n'umusore nyine urumva tukongera tukumva ko ba bantu bari bategereje wa mushumba ariwe ugiye kuba kubafasha iyo nkuru none ikatugeraho tukaguhamagara kugira ngo ugire icyo tubwira mbwira wowe nkawe nguhamagaye wayariye kandi koko ayo mafaranga wayadeviye icyo gihe cyaha cy'umunyamakuru ni ikihe uguhamagaye umunyamakuru guhamagaye ashaka kumenya ayo makuru wa devi inkunga ntizagenewe abagenerwa gikorwa subiza umunyamakuru ni kiye cyakoza pana ntuje kujya muri wa muntu ngo utumve ibyo mukora kandi nawe utumve ibyo mukora nuko babona itutunyanga subiza umunyamakuru arakubajeho no turi hano subiza umunyamakuru uje gutari iyo nkuru wa deviye kwa bayine mu madini bibamo gisubiza ubwami bwose ntago butanga makuru yose urakoze cyane tukiraho rero shuti bakunzi murabona ko impaka zashe nibi dushaka rero mu Impuhwe TV umunyamakuru abajije pasteur hano neza atubereye ibamba ibintu biragaragara ko wa deviye urabizi ko wa deviye subiza uramusubiza naje kumenya ko nawe uri umunyamakuru nawe ni umunyamakuru mwambire hindi ntacyo iyi modoka bashinje ko bishop yabimenye
urabizi ko ndi umuntu uje utangaza mutangaza makuru ko ntega moto uyu munsi wa none ariko ndi umuntu uzatunga indege ubu ni nyitunga bazavuga ngo namaturo ubwo rero uyu munsi apost subiza umunyamakuru ukudutinza ko zano amfataho reka nanjye subiza ikibazo bakubajisha uyu munsi nibaza akambwira ati waguze Range Rover mutabaza ingenza abanaguza indege sawa icyambere nimba hari uburyo byubatse muri structure zitorero yuko hari ugomba gutangaza makuru bwira uwo munyamakuru uti ibyo bintu jya muri office ishinzwe ibi cyase urebe uyu muntu ushinzwe ibi noneho nurangiza uwo muntu ni uzakugeza inkuru noneho rero iri torero rizabwira uyu mupasteur bibukuri bitaba ko garagaza imodoka yaturutse noneho turebe nimba koko iki kintu garagaza cyaho yaturutse kira machinga namakuru afite noneho wa muntu agenda abwire ryatangaza makuru ati nyamazuri ya mupasteri iri ya modoka yayibonye muri ubu buryo proof zabyo ngizi none umunyamakuru nawe areke gutsimbarara nimba ibi bimenyetso bigaragara kandi bifatika ari ibinyakuri yuko reka buri abanyamadini reka mvuge wenda nuko iyo tuvuza abanyamadini tukakombina tugomba kwibuka ko araya madini ari strict tuvuge abakamana papa jewe tuvuge abayobokamana abayobora abantu kumana twoye guteganira ku materime ngo yibyitwa gura cyangwa itorero ndati kuko ndumva urwo utangiye kuvuga ngo amadini ugutangiye kubitandukanya ariko reka reprete gato nsoba no wasubije umunyamakuru cyane yamusubije reka nsubize subize umunyamakuru widuhingero s'il vous plaît no kuko ari ndi mu madini mwihangane mukurikira nyine pardon reka ngiye ngufashe reka ngufashe ndi kadakwirukansa ngiye ndi moderateur w'ikiganiro umunyamakuru kugeza ubu ari ntambara gato y'abanyamakuru n'abanyamadini abanyamadini bashaka abanyamakuru batangaza inkuru za namwe ati abanyamakuru baratwandagaza wamaze kuvuga ko ari amabanga aka kanya turi hano live abajije ikibazo kugeza tumaze iminota irenga 10 nturagisubiza no protocol ndashaka gufata reka nje kuri buriya buryo kuko nabwo nabwumvise ngiye nyiri kubaza acho nabwo buremewe buriya buryo yakoresheje ga public relation bo ubwo buryo buriya nta nukubafasha ariko buriya ntabwo ari uburyo bwuzuye bw'ikibazo pastor ashobora umuyobozi ashobora guhandoringa kuko hari aho bigera ingabo zifite umuvugizi police ifite umuvugizi government ifite umuvugizi na leta ifite umuvugizi ariko ntibikuraho ko president wa republica ahura n'itangaza makuru akarisobanura bya bindi byose ahubwo nababandi batinye kuvuga urumva kuko ari mu bubasha cyangwa abanze kuvuga yes ari mu mwanya urumva aranabivuga iyo yahuye n'itangaza makoti nabonye bimwe barunaka batinya kubivuga gute se murabitinyira iki urumva none icyo gihe afashije itangaza makuru bya bindi byose wa muyobozi yagiye dukatishamo muri ntuza muri PR ruva eh donc ntabwo PR afite gusobanura rande kuruza n'umutungo wanyerejwe warugenewe imbabare zo mu rusengero urumva zo mwitorero noneho cyangwa se muri iryo dini urumva ntabwo afite ubwo bubasha ndetse nizo nama nyinshi urumva zo kudevio umutungo PR ntabwo bahari oya na commande iyo kuvuga ngo abatera nkunga ntabwo aba yabisinyeho hari nibyo batanazi no tugeze ku rwego rwo kubizi abibazwa nitangaza makuru icyo gihe noneho ngiyewe niba ibyo bintu nabimenye bwana mutabazi noneho nkaba ngira ngo ubundi cyo mba nshaka akenshi kuko wemeye ndabitangaza nutanabyemera ndabitangaza ndatangaza icyo gice ndetse n'uburyo nge naguhamagaye urumva bikanga ari nazo mpaka rero ubwo icyo gihe kuko adashaka ko bivugwa kandi nkaza kubitangaza kuko nge namuhamagaye ni hari bwihutire kujya muri RMS none ndabaza mutabazi ni gute PR bamubuza mikoro hakozwe ibyiza koko bihari hanyuma igihe cy'ibyo bibi ayo mabanga badashaka kuvuga bakayaharira PR kanda tayazi kanda tanayazi ikintu cy'ambere mugomba kumenya nuko amabanga iteka taruka bari bibi abanyamakuru bo mu Rwanda kenshi bara papier donc nkoreshe probability urugero urugero by'abanyamakuru ba papier ndashaka gukora ibi bintu mbo ndabona uyu nguyu nubwo turi kuri murandasi cyangwa murandasi ariko afite ikarita y'uru rwego
Mba urakoze. None impamvu harabajya hariya koko. Bya bindi wavugaga ariko reka mvuge turi kugitangaza makuru we kizwi. Dufite radio. Ndanaguhamagaye ndakorera radio iyi niyi. Ninjye ukwihamagariye ahubwo rya bicyaha ndamutse nkoze ya nkuru nabisubiyemo ngaruka ku banyamakuru bakora ibyo bintu ni ikosa baramutse bakoze ibintu batabanje kuguhamagara kubwa inyungu runaka wenda ya yes ni kubwa inyungu runaka yari yo yose uwo munyamakuru aragahanwa n'abacamanza ni niko bibirivuga uruva aragahanwa n'abacamanza kuko yakoze ikintu kitari mu buvugizi kandi umunyamakuru ni ijwi ry'udafite ijwi ni ijisho ry'udafite ijisho nshatse kwereka yuko hari amakuru abasanari mitiku rivuye nkano rikagira cyangugo noneho umuntu uyafite akumva afite amakuru kabisa meza kandi yuzuye nyiruko yagira ndetse no waye muhaya akaba yumva yari mu kuri bien ariko nanone nyiruko kurema amakuru cyangwa gukora amakuru ko muzo nitwe dukora amakuru nitwe dukora inkuru akaba nawe afite ukundi kuri kandi kuzuye kukuri ariko urugo nanone uburese gato yaciye mikabiri miti oya ntabwo ari nitiko ahubwo umunyamakuru aguhamagaye afite wenda kantu kangana gusa nocio eh kukora arakubwira turashaka kuvugana kuri iki kintu urumva icyo giuriye munyamakuru niba utamushubije areke gukora inkuru kubera wanze kwitaba telefone imirimo itatu igoye cyase imirimo itatu itera igira sirashaje cyase akazi kenshi harimo kuyobora igihugu kuyobora idini rinini icyo twita mega church no kuyobora uruganda rukomeye rushobora kuba rwaba rukora ibintu bikajya no muhanze y'ibihugu aba pasteli akenshi bazo muhura nabyo ubwo nabwo ngo bakora imirimo ikomeye ushobora kumushaka ukwezi kose yarabuze n'iminota 10 aguha baba bafite gahunda na gahunda igeretse ku yindi gahunda kuko byanga bikunda umuntu uyoboye itorogeze ku gihumbi 2000 ashatse kuboneka ku muntu wese umushaka nta mwanya afite abanyamakuru ashatse kuboneka ku muntu wese umushaka ntibivamo okay ngayo nguko kansubire mu mutsanganya donc mu ntego dufite abanyamakuru abayeza madini n'amatorero yose agikristo n'amadini asanzwe kwa n'abatemera Kristo yo mu Rwanda bahora bahanganye biterwa niki eske bizakira gute abanyamadini ntibemera kuvugwaho bati abanyamakuru baratwandagaza wabivuze kare abanyamakuru ati nabo ati abanyamadini baduhisha makuru ari byo yavuze ngo ibintu bikorwa mu mwijima d'accord bahora bajya rero kuregana muri RMC watinza cyane abadukurikiye baraza kwibona ukuntu na ubwawe kabisa amadini wahagazemo neza cyane urumunyamadini wowe abantu ntibashaka ntibaburi ufitiye umwanya kuki mutava kwizima nk'abanyamakuru ngo mubareke ko badafitiye umwanya hanyuma ugira n'icyo uvuga ku birego bakunda kubarega kuko na mwanya bafitiye ntibashaka guhishura ukuri kuki noneho mujye mwitanga abanyamakuru bigenzura atoka urwego rutanze amakuru genzura muramururegwamo kandi ngere uko avuga se gatoya ikambaza ufite igitekerezo cy'ibitangaza makuru biri mu Rwanda ko bingana n'iza YouTube zishyizemo si byinshi wa muntu uri sirisharije nakubwiye atikiraho shuti bakunzi kuba sirisharije ku munyamakuru ntago biri bwumvikane ahubwo n'umuntu bayi sirisharije ku munyamakuru abana sekeje mbanze biguke muri hakiri kare kuba bagiye kukubaza ibyo ugomba kumurikira rubanda ukumva ko umunyamakuru adakwikubikubaza gukuri sirisharije nta mwanya mubonera icyo manzu menye ko ari ikibazo mbere yuko noneho umunyamakuru aza kuvuga nawe imbogamizi n'uburyo bakunda guhangana nawe kugira icyakorwa ibintu bitwigisha wibyigisha nuko tutabizi se kuko ari njye wabafasha no uradurima na makuru urafora amakosa abantu mukabandagaza nko kuri kubivuga cyose okay iyo tuvuze twakwandagaza niko mubivuga abo icyo nshatse kuvuga byose abantu bazadukurikira ariko cyabaye mu akajagari bitewe kandi ari mu mwabiteye so impamvu ari mu mbirega nuko muri abantu b'abanyabwenge nuko uva mutabazi niba nkubajije ikibazo wakagombye kugwa ku gisubizo uwo mwanya noneho kugira ngo tutaza iryo tangazamakuru nagerageje kurisobanura umuntu rero na urabizi ko habaha amateka donc hari inkuru zihwanye
urabona ikizo ikizo burya kenshi ntikirya ibiboze ni ikintu kiva hejo kigakubita kigashwanya gusa urumva eh noneho nukuvuga ngo nibugiye ku yankuru utampaye umunsi nutegereza igihe bya bizavira muri gahunda kuko muri izo gahunda ufite zasirisharije nta mwanya wageneye itangaza makuru haririmo nibyo nashakaga kuvuga eh ihangane gatoya noneho kugira ngo niba ikibazo kibaye ngiyewe nka kimenye ugategereza ngategereza igihuza abanza kubitunganiriza iyo nkuru ibitekere inkuru ishyushye kuri nge yitwa amateka urumva kandi noneho wenda hari n'ikiganiro tuba dufite cy'amateka hari n'inkuru z'ibyamamare tuba dufite ariko sinaje muri ibangire naguhamagaye mu nkuru ibuze gutambuka uwo munsi cyangwa se nguhamagaye mu kiganiro nateguye urumva ndibuze nerekeje antene wenda kwa mutabazi uhagarariye abandi batarahanga kuko ari mu mwanya wabo yes ari mu mwanya wabo noneho niba ngiyewe nguhamagaye ngiye kuvuga inkuru cyangwa ndi gutegura icyo kiganiro ntumpe umwanya kandi byo urimo ntitubifatanije ngiye ndi kunoza umurimo wanjye urumva kandi umurimo wanjye urawuzi nukuvuga hahandi kugasongera ukinzu nkuko nabikubwiye urumva kandi uziko kariho urumva kandi uziko kariho nibyo nakubwiye ko itangaza makuru na uremera ko rifasha byinshi rishobora no kwica byinshi kuko nk'icyo gihe iyo ngiye gukora inkuru utagize mu ruhare nibyo biri buze gutuma dusubira muri RMS urumva ubundi hano natangaye nikubwira n'uburyo imiyoborere y'idini iri ndikwibaza nk'uwakomera kuyobora itorero idini cyangwa itorero uko turabyita rifite abakristo 2000 muri Kigali ariko turakibye yarangiza kuri guha akakushyiraho pressure y'abanyamakuru byibuza 30 bagushaka inkuru kandi buri cyumweru none inshingano z'ufite ku rusengero uri kubona zitanagusigiye iminota 3 nibyo namwe navuze ngo hashaka uburyo bwo hagati kuko kurande rumwe muri mukuri kurundi ruhande practically kuri tere uyu muntu araza kugira avuga ati cyokoze mfasha uyu mwanzuro okay umuntu wese agira afata imyanzuro imwe kaba mibi avuga ati cyoze RTV nzayiha priority iyi nzayiha priority ako akavuga ati media yose nshatse kuvuga ngo irambona kandi kubera ko nkona kubwiye ngo harimo tudetail twinshi wowe uzaho ufite inkuru yuzuye ni wayiguhaye akubwiye ati nukuri twararenganye ariko we afite nawe ukuri kwa mu mutima ariko nanone najya guhira itangazamakuru nkuko rimushaka birahinduka nkaho ariko kazi konye nakora urakoze noneho rero umunyamakuru rero urumva niba ubaye busy urumva niba ubaye busy so arakureka ariko inkuru araza kuyikora kuko yayiteguye kandi uratumaye akora rwa ruhandi rutari rugutsikamira kuko icyaba gukoreye ubundi bwa rubugira neza ariko iyo bikubitanye nuko wabikoze noneho wibaza aho wakuyiyo nkuru mbese mu mutima ni nko kuvuga ngo ibi bintu yabimenye ate ibi bintu don ntana gusaye n'umwanya yandi wavugaga nk'umuvugizi wa polisi hari igihe umuhamagara wowe umenye ikibazo akakubwira ati mpi minota 10 umpamagara nyuma y'iminota 10 icyaba giye gukora rero nukubaza umuvugizi wo mu ntara kugira ngo ataza kuguha makuru asondetse ariko araza kugusubiza uko byagenda kose umpamagara nyuma y'iminota 10 wende ushobora kubimubwira ari wabimenye mbere tuvuge wenda ndi mu modoka mbonye umupolisi iriya ruva koza amahano n'urugero niba koza amahano yewe ngafata telefone ngahamagara umuvugizi wa polisi icyo gihe niba watayafite we araguha iyo minota bazi kwiyaranja ni ibintu by'ubwenge urumva ariko njyewe angle uri kubishyiramo umuntu ukomeye ahubwo ndakorwaho utakago mbese nunabivuga ushobora gupfa ashobora no kuguhitana urumva yewe hari n'ushobora no kugukanga mu buryo bwose bukomeye kuko bamwe abagome benshi muri mwebwe niho ndi kuvuga mu bashumba abo ngabo rwose urumva yes noneho ibyo nashakaga kuvuga nuko kuvuga ngo anabishoboye yahanaguhita
kuko icyo kintu wamenye kiri mu ibanga rikomeye nacyo kiri gutuma ababizi ntabone so umunyamakuru araza kuyitangaza kuri rwa ruhande rw'ukoze cyane yego papaste rero njyana muri RMS naraguhamagaye naragize nti urumva yari kwereka yuko uyu munyamakuru ashaka ko isancake yambona kandi namugenzi we ishaka asancake ashaka kumbona namugenzi washaka kumbona isashakiye icyo imvugo yihangane gato yego haruko itangazamakuru ubu ngubu rwose riri turakomeje kwa namwe reka tubaze RMC icyo ibivugaho turi kumwe n'umunyamabanga nshingwa bikorwa urwego rw'itangazamakuru rwigenzura agiye kugira icyo ivugaho hagati y'ibirego n'intambara zigomba kugaragara hagati y'abanyamadini ndetse n'abanyamakuru abanyamakuru ati nuku abanyamadini ati nuku reka twumbe icyo abivugaho Yese wara MC muraho neza muraho neza ama munyamakuru twabaje mahe Clema eh nkorera Impuhwe TV n'ibiganza by'Impuhwe doturwa eh abanyamadini bakunda kurega abanyamakuru mubona ikibazo ari kihe gituma barega abanyamakuru buri munsi n'inyindi byose n'amakosa Imamvu zabyo ni nk'izindi zose n'ubunyamwuga n'amakosa bayaba y'ubunyamwuga kutandika inkuru mu buryo buri professionnel ugasanga either bafite uruhande bataganirije cyangwa se ni ibintu birimo inyungu z'abantu ku giti cyabo bafitanye conflict bakabuza no mwitangazamakuru urumva icyo gitangazamakuru ukabogama ubwo ni inkuru bandi tugasanga zirabogamye izindi mpamvu washingiraho nazo nuko usanga izo conflict ziri mu madini zikunze kuba interest cyane ku banyamakuru yego izo interest abanyamakuru atari uko wenda arizo nkuru zishishikaje society ahubwo ari ukubera inyungu zibirimo aha urumva nje niko nagiye mbibona yego ariko kurega byone uburenganzira bwumva ko yarenganyijwe nayo mpamvu ndwego ruhari ushingiye ku itegeko rigenga itangazamakuru ushingiye kuri ku mahame y'umwuga urumva so byo ni uburenganzira bwo kurega ariko ubindi ni nk'uko n'abacuruzi barega ni nk'uko n'inzego z'ubuyobozi bwite batanga ibyego byabo n'abandi bose so impamvu bariga kenshi babishingiye ko haba habayeho kutubahiriza amahame y'umwuga umuntu akumva yuko iyo muvuga barengereye cyangwa se batamuhaye iruhande atabayemo kumuvugisha kugira ngo inkuru ibe balansed ahanini ni izo mpamvu nazi ariko ugira ngo si zose zo nyinshi cyane kurusha izindi yego hanyuma abayobozi b'amadini badakunda kwitaba abanyamakuru akari naho bigaragara ko abanyamakuru bandika ruko bimwe audience mu bikemura gute iyo batumenyesheje tubasaba ko babyubahiriza bakabaha amakuru ariko kenshi ntidukunze kubona abanyamakuru baturagira bavuye ko ngo babahamagaye ni babaha amakuru tukiri muri urwo rwego rero mwebwe abanyamadini muri abanyamakuru bakomeje kwereka ati nta mwanya bafitiye namwe muracyakomeza gutsindagira tugere ku musozo mutubwira ese abanyamakuru bitware bate ku bantu batafite umwanya wo kubaha amakuru ariko bafite umwanya wo gutanga ibirego ngo byo biroroshye niko avuze mu impamvu bimworoheye ni bigaragara nyine bo nibyo nakubwiye bagira umwanya uwo mwanya batinze ho gukora biriya bintu donc president niwe wigeze avuga ngo ikibi kiravuna n'ikiza kikavuna ariko wakagombye kuvunika uri gukora ibyiza perezida wowe perezida wa republika u Rwanda uruva noneho warugize nuwe ubwo urakoze kuvuze perezida wa republika y'u Rwanda ibyo twakomeje nuko buriya ni wavuze ngo ikibi kiravuna n'ikiza kikavuna aho kugera ngo nk'uyu mupasteri ahitemo donc urumva guhitamo kujya kukurega aho guhitamo kugusubiza nubundi nizantege nke zatumye atagusubiza bya bindi washakaga kumubaza noneho icyo gihe rero mukajya guhanganira iriya akabona n'uwo mwanya urumva
akabona uwo mwanya ubwo abadukurikiye nibo nibo ndi kubwira. Soza rero kuri iri jambo ryanjye keretse nuza kumbaza ikindi kindi cyangwa ikindi kibazo, ni ukuvuga ngo abapasitoro donc guhangana n'itangazamakuru bikubiye ku bintu badashaka ko bitangazwa. Hanyuma rero niba badashaka ko bitangazwa ntibihagari ku murimo w'umunyamakuru kuko se bo bamuhaye se bamushyize muri urwo rwego. Oya, nuko niba rero ngiye mumenye inkuru no kubimubwira no kubimubaza nuko mugirira neza kugira ngo ntajya kuri side imwe nkoreshe iyo nkuru iri balance. Urumva, nuko muha uburyo bwo kugira ngo nuko muha uruvugiro buretse gatoyi. Noneho nibyo Paulo yanavugaga ngo ibi nibyo niregura kubandega, kuki se we yabivugaga kandi bikaba byanditse no muri bibiri. Urumva, nuko uvuga ngo ibi nibyo niregura kubandega. Donc niba ahari inkuru njyewe namenye kuri wowe nkagushaka njyewe mba nkugiriye neza pe. Urumva, naho kuvuga niba biretse ubugarabireka ariko ntibihagarika inkuru yanjye tibishoboka. Kuko ntabwo ari wanyize muri uwo mwanya witangaza makuru. Urakoze cyane. RMC ni urwego rw'itangaza makuru rugenzura. Rutugenzura twese. Abo rugenzura. Kwani nabatanditse. Hanyuma uyakomeje kuvuga ngo kuki ngo muri kwishinyima ya RMC. Kandi RMC niyo iguhamagaza. Ikanakuburanya na komisiyo ya danje bafite ubundi bikaza kuza kwa nyamadini bari kuvugira hejuru nk'uko umpastor ameze. Ahubwo ni nabo bayizi. Ni nabo bayizi cyane impamvu nahoze nyivuga. So ni ukugira ngo ni nk'umwana nyine ufite iwabo yakoze ikosa bamuregera ababyeyi. Yes, kuyivuga ntabwo ari igitangaza ni iwacu. Urumva, niba rero hari ikibazo ndi kubazwa nakoreye hirya mu rusisiro so baraza kubaza iwacu so kwa papa na mama rero bari bubaze ni muri RMC. Urumva, hanyuma rero ahubwo ntangazwa ko ari na buriya nta banyamakuru bajyayo cyane bajya kurega abanyamadini. Bajya kurega abanyamadini ntabwo babarega ahubwo abanyamadini. Nicyo kiguta abanyamadini bari busy badashaka kukuri kwabo ibyo bahishe bagara iyo VIP ye ayijyana iriya mbese ngira ngo abayafasha umunyamakuru nkanyakatsi niko nabivuga. Azi kwibye bizarangiririya kwa ba executive ba mugisha bamugisha. Urumva, bashyizemo amasuti. Urumva, akumva wenda hari n'ukuntu yavuga ngo mumpanire kare agahungu kubera ko yaje muri Range Rover udashaka kuvugwa mumpanire kare agakobwa kagerageje. Urumva, kunyubahuka nawe ashobora yaba umunyantege nke. Urumva, mugisha ariko urabaha n'ubutumwa rero RMC. Nibyo ndi kuvuga. Icyo gihe ntibarebera umuntu mu ikoti yajemo, ahubwo barebe umunyamakuru uburyo yahagurukanye iyi nkuru. Urumva, n'icyo njyewe nasaba kuko ashobora kugira intege nke. Abisi bagira intege nke hafi ya bose cyangwa hafi ya twese. Urumva, hari umunyamakuru ushobora guhabwa amafaranga akandagaza umuntu uwo yagize intege nke mu kazi. Hari umunyamakuru ushobora gukurikirana ikibazo cyo kurenganura umuntu bakamukubita amafaranga urengana agakomeza akarengana ariwo wari ijwi rye bakamugurira mu nzira akarangira. Hari nantuza na mugisha uriya muntu akaza n'amasuti no muri ya vewiti yahoze avuga cyangwa akazagura na kakadege yahoze avuga kataraki kibungo. Urumva, noneho akaza muri iyo VIP akavuga ngo mumpanire uriya mwana sinshaka kwibi bivuga. Aje namusuzuguye. Aje yanamusuzuguye. Umunyasuzuguye n'amakuru. Kamugisha rero aramutse abyemeye. Urumva? So nshobora kumukekamo ko mu nkuru nari mfite nawe yaguzwe. Urumva? Kandi ari urwego rwacu. Nshobora kumukekamo igihe cyose ampanishije inyundo yakagombye gufata wenda n'umunyafu. Nkabona yinjiye mu burakari bwa wa muntu neza icyo gihe ndavuga nti wacu haguzwe. Urakoze cyane. Hano turi kumwe na Apostle Mutabazi yavuze ibintu byinshi koko nibyo. Apostle Mutabazi yenda tunasoza. Ibi bintu bijyanye n'amadini wagaragaje neza ko muri bize. Bari bize rwose. Ni n'abanyacyubahiro. Ntibashaka no kuvugwaho nko yavuze amabanga yabo. None wowe kugira ngo abanyamakuru bakore neza inkuru zitabangamira abanyamadini cyangwa se abantu biyobokamana. Wifuza ko mwakwitwara mute imbere y'abanyamakuru n'abanyamakuru bitwara gute imbere yanyu? Nanejejwe n'iki kiganiro.
disegura ko burya kuvuga usanuri kuvuga mu rwego rw'amadini yose biragora kubera ko wenda yose utayayoboye hari nuwavuga tse yatuvugiye nkande ariko ntagira urakarira ibyo ngibyo cyane ko wenda hari nahaba habayemo izo ntege nke ntazi wenda realiteye ariko byari wenda nko kundyo yari umba mfite realiteye buri dini ya buri muyobozi w'idini kuko nabivugaga numva ndi kuvuga ibimva mu mutima rwose nemeranya nabyo noneho ari nawo nagerageje kwitiza ubuzima bw'undi muntu kugira ngo numve realiteye musubirize atari kwendage namaze kuba busy hari ukuntu ngimba nkifite uwo mwanya kubera ko inshingano zitaraba nyinshi ariko nkahita ntekereza umuntu ufite imidugudu 10,000 ayoboye ziri kubitugura rero nsoza navuga ngo buri torero buri dini buri muyobozi w'imyizerere nashyireho uburyo yumve ko itangazamakuru ari ikintu akigirire nibiba ngombwa akigire office igishinzwe agire n'uwo muvugizi ariko cyane cyane nawe ashyireho uburyo bwe bwo kuboneka kugira ngo asubize nk'umuyobozi w'ikintu nkuko nyine yakomeje kugaruka kuri nyakwa president wa Republika n'abandi bayobozi ibihugu baba barashyizeho uburyo bwa media suko badafite ibyo bakora ahubwo barabushyizeho rero buri torero nirishyireho uburyo buhamye ndetse na wanyu munyamakuru naza we bwa basha kumuha umurongo bwati nimba ushaka kuvugana na PR uraca muri inzira ariko nimba ushaka umushumba wenda nk'urugero proposal ariko itavuga ngo ni hame ushobora kuti hari umunsi twashyizeho umushumba bagomba kubonana n'ibinyo bijyanye n'itangazo makuru tukiraho ibyo rero tukiraho reka ngufashe reka nkwigishe abanyamadini ngende hagati yanyu nta murongo washyira ngo uzaje ubona abanyamakuru ko si press conference nko wabivuze tubwire kugira ngo abanyamadini babonere umwanya abanyamakuru abanyamakuru bo kubataraha makuru kuko inkuru ntirahagarara hakorwa iki ubwo wowe uri wowe uri kuri top kandi yarange rova batanze urugero no uzi ikintu wadeviye imitungo y'ibyo gufasha imfashanyo z'imfubyi ni cyakorwa kugira ngo muhe umwanya abanyamakuru babaze munabisanzureho ejo utaje kuborega wamwimye umwanya noneho abanyamakuru babitwareho gute nico uri kuvuga protocol nyinshi kujya muri administration nyinshi dusubize kuri iyo bibazo kugira ngo mubashe kuzuzanya nibirego bigabanyuke kuko akenshi ubona murega cyane abanyamakuru kurutwa abanyamakuru barega abanyamakuru uva tunarega nuko ari twa tuba turi mukuri la majorite donc nyuma se birangira mutsinze ibyo gutsinda nindi issue abanyamadini dukunda kuri side y'ukuri kurenza side yo kuvuga ngo watsinze n'uwatsinze icyakorwa rero nuko ibyo byose umunyamakuru yavuga ariko ibyo byose ntekezaho ku isi yose abanyamakuru barakubagana ukuntu ariko simvuze bose ariko akenshi abanyamakuru kuko baba bafite mikoro nyine nawe urabyumva ntago babyumva niyo kubaganye akukubaganiye nabi ufite hahanje jamba keshi yivuze jamba keshi ntago ushinje ko bose babikora nk'uyu tuvugana aravuga agenza gake psychologically nk'uwagaragaza ko ari mukuri byakoroha wabonye tari mukuri psychologically yagaragaje control igaragaza ko ari mukuri ariko ntacyo ashobora byose byose bikorerwa muri psychology buriya hari n'igihe nshobora kumva ndi mukuri ndi no mukuri nawe akumva ari mukuri kandi ari no mukuri icyakorwa rero burasa n'umwibasiye twicaye oya mvuze njye uko nzi mvuga ikindi mu mutwe cyose ariko mwibasiye no reka ntabwo mwibasiye twagiye ntabwo ingukije mu mutwe n'icyo avuga yego bo sinzi niba ari bavugirije mu kinyarwanda ruba ubaye wambuje n'abavugirije iki kiganiro nasaba ko kitajyaho tukazongera tukagisubiramo akabanza kuko ngiye navuganaga n'umugabo w'umunyabwenge none ndamuzi noneho ariko kugira ngo tudasa n'abaturagurikira munsi y'inkono donc inkwi z'amahwa none ukuvuga ngo twashakaga iki uruva twashakaga iki muri iki kiganiro n'ukugira ngo n'ubundi twubake itangazamakuru hagati yaryo n'abapasitoro uruva mu kuvuga gake nta n'impamvu yo gusakuza ntayirimo kuko nta nka turi kuburana ahangaha uruva ni itangazamakuru naho rikorera uruva nicyo kibazo niba rero ryerekeje antene mu bapastoro bakabyanga kandi bakihutira kujya kuregana ni ukuvuga ko aribo babaye abanyamakosa tukiraho rero ngaho icyakorwa muri torero nirishyireho umurongo wo guha umwanya abanyamakuru ariko umurongo ushoboka nyine
kuko hari udashoboka nkuwa abanyamakuru muri gusaba uko nabumvishe ntushoboka bawumenyeshe n'abatangaza makuru mbo uziko kudatanga makuru ari icyaha kudatanga makuru itegeko rihari babihanirwa ko bihanirwa kudatanga makuru kwisha inyuma y'amategeko na RMS okay ariko nyandi kuri side y'ukuri gushyira mu gaciro twumve igikwiye niki naho amategeko aramutse yakozwe aryamira pasteri cyangwa se amubwira ibidashoboka abanyamakuru bo batajya kurega ko bimwe makuru wakoze cyane twagarutse nabigukije ko abanyamakuru niko kazi bakora niko kabinjiriza akuba batabarega no no ukora full time munyumve neza nibyo ukora full time so kandi kindi muri abanyamakuru ijana apaso mutabazi umaze kwandika ibitabo bigeze mu bitatu bigera kuri 33 uri mu expert wamaze no kwivuga uri nabizi abadukurikiye bo commentaire ziraza zifite uko zigaragaza kuko hano nkuno bwa bose n'est pas de la blague ne ruhari rw'amadina matorero n'abanyamakuru ni gute buzuzanya bahora bahanganye ntibakundana bamwe ati bahujya batubangamira batwe amakuru abandi ati wavuze ati ntidushaka kubabonya n'amabanga yacu yose hakorwa iki kugira ngo buzuzanye kugeza ubuntu uransubize nagusubije ngo amatorero ashyireho umurongo w'uburyo azajya avugana na media uwo murongo bawumenyeshe media media niza kumureba babwiye ati umurongo twashyizeho n'uyu cyokoze umuntu we wihisha burundu ntago mushyigikiye ariko nanone sinshyigikiye ko abantu ijana bose bashaka kukubona uko bashatse icyo gihe nawe wazajya kwambara ikarita ya RMC kuko wazajya ubikora full time murakoze twashoje urumva ko ni ikibazo bo ahasoreje yaba yahumvise kare ntabwo tuba twagiye impaka izi zose aho ngahasoreje napfa kuhashima kuruta ibindi byose yavuze urumva kuko aho ngaho niba habayeho gahunda kuko umunyamakuru nawe niba bamubwiye ngo ko uyu munsi ntabwo ari ariga na pasteur abikwibwiriye tuzabonane kuwa gatanu nibwo nzaba mfite umwanya noneho kandi sinshaka kuguha inshama cyangwa ndashaka kuguha inkuru irambuye ubwo ni uburyo ashyizeho ikibazo nuko ari gusaba ko bijyaho kuko azi ko bitariho wabyumvise ariko namwe kuzonga abanyamadini muzabishyira mbute gukoresha teri membi murabazonga ntibashaka kuba amakuru mwe mukomeje kubagendaho ntabwo ari ukumuzonga ni ukuvuga ngo ahubwo igihe cya kibazo kitaracika urumva niba nshobora no gutanga wenda nk'iyo nkuru niba nabivuze gutyo buriye hari untungi ya gatoki ushobora kujya kuri YouTube niyo navuze ko mutabazi nakoze inkuru yuko yaguze Range Rover mu nkunga zavuye hanze yasabiye abagenerwa bikorwa none umugenerwa bikorwa abaye we bwite urumva harabo ntungi ya gatoki wabyumvise harabo ntungi ya gatoki icyo gihe rero izindi nzego zizakurikiraho zizamukurikira izo nizo zizamuzonga rero ntabwo ari iki murakoze kuko ngiyewe gutangaza inkuru bizabirangiriye nco te bakunzi mwabanye natwe mu kiganiro hano mu IMPUHWE TV tujye kubashimira hano byabaye impaka ni impaka nyine byari impaka bisoje nkuko mubibonye ikindi gitekerezo watanga ahangwa muri commentaire utwandikire ubaze pasteur hano nguyu apostle arahari uzabaze n'uyu rudasumbwa nawe mwabonye ko gusubiza ati psychological avuga tushe uyu nawe psychologically arakubita banguranye vugira hejuru nange bicari aha ngaha nkaba ndi kwirebera nange mbaza hano mbaza mutwandikire mubaze byinshi ikiganiro cya kabiri kibibiri nawe wabaye umunyempaka nagomba kugishima ku munyamakuru nkagishima kana pasta na pasta yes wabogamye wagiye kuranderwa abanyamakuru ngaho hose atiye nabogamye kube ni ikibazo ubundi kubashyira biragubeye ariko reka tubashimire apostol mwakoze ku kiganiro kiza mwaduhaye niba kenera ko tuzagaruka tugakora ikiciro cya kabiri nizere ko muzabitwemerera nanjye nishimye kubwo ikiganiro kubera ko twavuze reality hari twavuze ibintu biriho bitari ibintu byo kumera nko creating a content like ariko twavuze ibiriho kandi nagikunze yavuze ukuri kwe na ku ruhande rumwe arantu umuntu avuga ko ati hari ari mukuri nanjye mvuga ukuri kwanjye kuko mbibona kuko rimwe na rimwe nshaka kutumva umwuga we nawe ntiyumva umurimo wanjye
kandi hari ikintu kimwe nta suzugura cyase nta kirengagiza ari giye twa dusa naho targets zacu zitana naho zidahura neza iyo zidahuye rero buri wese abafite ikintu ashimikiye rero nashimye ko twaganiye yaganiriye neza n'iki kiganiro oya ibintu yavuze byari bifite ireme byari byiza ansaba imbabazi ko yanyibase aranambwira ko musaba imbabazi ko namwibasiye nubwo navuze ngo iyo kinje mu mutwe ndakivuga ariko nuko mba nizera ibintu byose binje mu mutwe nizera ko byose biza biyunguruye kandi biryoshye birimo ntazabije inyuma nta okay rero musabye imbabazi aho yumva ko namwibasiye iyo mwibasira nkuko nabishakaga ntago twari gutaha urakoze cyane tubashimire mwagize neza kubana natwe ni impaka ndende biragaragara ko ibyo mwifuza kuri aba bagabo bombi umunyamakuru uyu nayo ni umwexpert mu bintu byivuga butumwa ni umwapotre reka tubashimire tuzibasirana nuko nasoza ngiye na tuzibasirane mu mikorere y'itangazamakuru n'igipasitoro noneho turi ku ngingo point donc turi ku ikintu gikorwaho niba ari aka gacupa niko tuzavuga niba ari aka ngaka niko tuzavuga akoze cyane uyu munsi byari sense generale n'ubundi buryo mudatanga makuru n'uburyo babima makuru murakoze cyane tubashimire ibyifuzo byacyari byinshi mukomeze munogerwe na gahunda zose tugera tubagezaho IMPUHWE TV turahari ntituzahwema kubagezaho ibyiza mushaka